mukuru no munsi dusoza kwezi kwa munani akaba ari no kwa kane no munsi Radio Maria Rwanda ikoresha igitaramo kwera saa 12 kugeza kwa gatanu saa 2 n'igice igitaramo n'umubyeyi Bikira Maria gifasha Radio Maria Rwanda gukusanya inkunga yo gukodesha iminara ine ikoresha kugira ngo isoze ubutumwa bwayo. Radio Maria Rwanda igira iminara itanu, ine rero ikayikodesha amafaranga agera kuri miliyoni enye n'ibihumbi hafi 134 buri kwezi. Nkabibutsa nk'uko mwana yibona kuri YouTube ya Radio Maria Rwanda ko Radio Maria Rwanda ikenera miliyoni 20 buri kwezi kugira ngo ikore ubutumwa bwayo. Ubwo ku munsi gakenera 665,000 buri saha 27,500 buri munota amafaranga 460. Numva ko nta nkunga iba ntoya kuri Radio Maria Rwanda ubwo guhera kuri 500 ariko no munsi yayo yose afite akamaro. Inote ya 500 ifasha Radio Maria Rwanda gukora umunota wose kandi umunota aba hatanzwe ubutumwa bwinshi. Murakoze rero nkakomeza kubashimira uko mufasha Radio Maria Rwanda muyisabira muyitega amatwi muyitera inkunga kugira ngo ikomeze kwamamaza inkuru nziza. Nyagasani Yesu n'abantu namwe ushobora byose nabaha umugisha Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu. Amen.